amadini agomba kugira uruhare nayo ni nk'awa muryango mpuzamahanga wo kuva mu guceceka. Turi kumvikana ubushize twibazaga za interfaith organizations ndetse no kuvuga ngo amadini ni yarimo kugaragaramo hari nk'ingobyi y'amadini ku isi muri Middle East, ariko ubundi n'abantu bakabaye bavuga bati intambara ziri ku isi ziratuganisha he. Niba Kiliziya Gatolika tugira n'amahirwe papa avuka muri Amerika, ubundi byakabaye ari amahirwe akoreshwa na Kiliziya Gatolika mu kugarura amahoro. Tukaba tubona inama Kiliziya Gatolika ikorana na Washington na White House. Nubwo White House nayo yafashwe n'akagurupe ngo n'abakristo banyumvishije bari aba Witkoff ubu n'abayahudi ariko ngo baheza nguni bumva ko barimo korana n'ibintu bya spirituality. Harimo ba Kushina bari mbona ushatse banavuga nko kwa kumwana bavangura no mupeti nta n'ikinazi ni nk'igikoresho gusa n'umutekinisi uri aho ngaho. Ariko ba Trump buri yabanje kutweskoroka twese atubeshya ngo afite maranga mutima ya ngo umukristo ngo urwanya ubutinganyi barabyibuka. Yabura n'abasilamu babanje kumukunda cyane ngo Trump nagashaka ubutinganyi ntago ari nk'abademokrate uziko ibyo bintu by'icyuka yari yabizanye. Ariko ubundi mu by'ukuri n'abantu babaheza nguni nabo bajya kubeshya abakristo mu nguni bababeshya ko barimo kurwana ngo n'imyuka mibi. Buriya niko babyemeza nabo barabivuga. Ni mpamvu yavuze na Netanyahu watanga kasigino avuga ko abaheza nguni bose ari abantu babi cyane. So icyo kintu rero umuntu yakwita nk'ububeshyi, ubuhendanyi, uburiganya mpuzamahanga nibo bashyiramo izo za tools cyangwa ibikoresho byabo byo kubeshya abantu none ngo ni Islamophobia. Ngo umunsi wo kurwanya Islamophobia mpuzamahanga, ariko ukarwanya ikintu kiri soft, ariko urarwanya ikintu kidafatika, kiri palpable, kitari palpable. Mu gihe ibikorwa remezo birimo gusenyuka, mu gihe imitungo y'abantu irimo kwibwa, mu gihe abantu barimo gupfa ku bwinshi. Nimba ukurikira ibiri kubera mu karere k'uburasirazuba bwo hagati cyane cyane muri kiriya gice, uzi ko ubushize twaze tuvuga ko harimo intambara y'imyemerere y'amadini, turi buze no kubihuza ku uyu munsi n'umunsi mpuzamahanga wahariwe kurwanya Islamophobia. Ubwo ndagira ngo tuze guhuza ibiri kubera muri kariya karere ndetse n'iyi ngingo ya Islamophobia. Ese twahereye ubundi kuri uyu munsi mpuzamahanga tunariho wo kurwanya Islamophobia ku isi, tukagira icyo tuganiraho ko nabonye n'ubona kwita ko ayoboye isi nubwo wenda atari byo, ariko ubundi ni ukwiye kuba ayoboye isi umunyamabanga w'umuryango w'abibumbye Antonio Guterres. Antonio Guterres nabonye yavuze ko uyu munsi mpuzamahanga wo kurwanya Islamophobia ugomba kuba utwibutsa uburinganire, equality, ndetse n'uburenganzira bwa muntu no kubaha buri muntu utitaye ku myemerere ye. Ariko habaho n'umunsi mpuzamahanga wo kurwanya ihohoterwa ry'andi madini. Ry'andi madini? Wayamenya andi madini adahohoterwa. Kuko Islamophobia ni ngira ngo no guhohotera umuntu umuhoye ko ari umusilamu. Nicyo yego. Ndacyakubaza gusa. Kuki ariyo yagiyeho kuriye buriye? Turagerageza gutekereza. Buri impamvu yagiyeho nuko babahohoteraga nyine bitwaje ko ari abasilamu. Kuki bahohoterwa? Abasilamu ntago ari bo minority ku isi. Oya. Ahubwo bavuga ko imibare ntago ari ukuvuga, ntago ari ngo muri biravugwa. Imibare yerekana ko idini ry'abasilamu as a standalone religion, idini riri ku giti cyaryo rimwe, ari ryo dini rifite abayoboke benshi ku isi. Yego, majority ni irya mbere kuko Christianism buri irimo ibice. Wakeko. Ebo bashaka kubara imibare ya statistique abakristo. Bahita bango tw'abakristo. Ariko abaporoso, abakatolika, abadventiste n'abantu bafite principles zitandukanye. Ni bavuga n'abadive, abandi n'abaprotestant, abandi n'abakatolika. Wacyumvishe uyo bishyize hamwe nibwo bitwa ngo Christianism ngo abakristo. Akwanza abadive nta nubwo bemera Kristo nkuko yemerwa n'abanyagatolika n'abandi. Bafite uko bamwemera. Buri bose baburi bafite uko bamwemera. Buri wese afite uko abyemera.
icyo navugaga rero ntabwo dushaka kwinjira muri mu bijyanye n'amadini cyane wenda kubisobanura ariko icyo nshaka kuko bwerekana ngo kwitwa ngo hariho umunsi wo kurengera ngo kwirinda ihohoterwa ry'abayisilamu. Icya mbere nemeranya nuko wenda ubushakashatsi bwagaragaraga ko santima cyangwa imitekerereze cyane cyane y'abanyaburayi biriya bavuga ni iby'uburayi nta nubwo bakwiye kuvuga ngo ni umunsi mpuzamahanga bajye bawizihiza iwabo. Muri Afurika abanyafurika nta kibazo bafitanye n'abasilamu. Isa muri East Africa hari Kenya, Tanzania. Kenya ni abayisilamu benshi cyane n'abakristo babanye neza cyane. Igihe Al-Shabaab yarigiye kubazanira ibibazo barabyamaganye. Sinzi niba ari amateka uzi y'abari Shabaab bigeze gufata abantu muri bisi ahitwa Karisa something ariko hafi y'umupaka wa Kenya na Somalia. Barangije bafata bisi barabasohora muri ya minsi. Baramaze igihe bisi bateye kuri Westgate Nairobi. Basohoye baravuga ngo abakristo ngo n'abasilamu ni bitandukanye. Abagore ni amakuru nzi cyane rwose nabonye hafi cyane ariko abadamu b'abasilamu barimo n'abasomali bafata abakristo batarimo n'abasomali yewe nuko okay mu kristo n'abantu b'abasomali yari gitangaza ariko abakristo badafite naho bahuri abadamu b'abasomali kazi nibo bafashe abagajya biyambura imyenda bakagabanywa na burya bafitemo twinshi imbere akuraho umwe batandiye ababandi icyo kiba kimwe. Icya kabiri abasomali bari barimo bo babiri ngo biyambaye ingofero baziha abakristo b'abagabo. Barangije babwira abantu bari Shabaab ngo turabarambiwe. Niba mushaka kutwica ni mutwice twese. Ibyo mbabwira ushatse udukurikira zabishakisha birebe. So East Africa uraza kutwigisha ngo Islamofobia udutesha ututsakuriza uri mu biki. Uri ko nyumva? Tanzania urabizi baravanza base. Hano mu Rwanda umuneza kubwira ngo mubane neza ibyo nuko tutakaza umwanya. Ahubwo ashaka iki ngo tukiguhe. Ureke ko dutesha uwo mwanya. N'abanyaburayi nicyo nashaka kukubwira. Ibyo biri wabo biri muri za Sweden biri mu bihugu Scandinavia nabyo biri mu baheza nguni so kuvuga ngo n'abaturage baho bose biba biri bifite inspiration z'abo bayahudi nabo baheza nguni rimwe na rimwe bamwe muri bo cyangwa impamvu za politike. So kucyita rero ngo no munsi mpuzamahanga wo kurwanya ihohoterwa rikorerwa abayisilamu impamvu ndashaka kwereka ko ni ibintu bya politike byo kuyobya uburari. Niba rero ushaka ko Mr Guterres niba ushaka ko tubivuga naho as business sibyo ku rundi ruhande rwanzanye version ya kabiri hari abasilamu barimo gukorerwa genocide muri Gaza sibyo munsi y'ubutegetsi bwa Guterres. Hari abasilamu abaturage majorite yabo ari abayisilamu barimo kuraswa hejuru namwe badasinzira muri Iran. Hari abaturage b'abasilamu barimo kuraswaho muri Libani umuyobozi wa Turukiya yavuze ngo harimo gukorwa genocide. Hari babandi bo muri Rohingya bakorewe genocide ku manywa y'ihangu bo muri Myanmar. Yego ku manywa y'ihangu kutotezwa gushyirwa mu kato bagafata abagabo bakabatandukanya n'abagore bakabashyira mu makampu concentration camps babirukana mu bihugu byabo ku mugaragaro. Iyo ni genocide yabaye ku manywa y'ihangu. Nyuma ya indi ya Serbia yo ku gihe cya Slobodan Milosevic izo zose ni genocide no bwicanyi bukorerwa ku basilamu bukozwe n'abagizi ba nabi sibyo munsi ya UN ibireba. Ibyo nibyo yakabaye avuga ariko kuza kwigisha abantu ngo mugire urukundo Kristo dutoza kubana dusengere Palestina nibyo bikana neza ngo musengere Gaza. Ushobora no gusana mu nsengero za hariya barimo kuvuga ngo basengere Gaza. Icyo rero nicyo ngarukaho mpita nanjyana kuri main wende cyo nakubwiraga. Urabona nabo kigano giherutse twavuze ko umuyobozi umwe mu bayatola bo muri Iran wari washyizeho ifoto ku makuru yari yashyizeho ari witwa Ali Reza Arafi we ari muri ya kanso y'agateganyo yari yasimbuye ubuyobozi bw'ikirenga bwa Khamenei ubwo yaramaraga kuraswa muri ya kanso y'abantu batatu kakanama k'abantu batatu bari bayoboye igihugu mbere yuko batora umuyobozi w'ikirenga mushyashya. Uyu musore nyine abantu bose bamaze kumumenya watani utavuga izina nta kibazo Mojtaba. Uwo rero ntabwo ari we wanditse yabaruha kuko ngo aracyari muri ubwo buyobozi n'ubundi no mwayatora
ubuyobozi kuko bwabaye nk'ubuhererekanya n'umuyobozi ariko baracyari muri iyo administration nkuru ari no muri expert council of expert afatanyije n'abandi bagenzi be 80 turi kumvikana hanyuma iyo conseil nyine irimo nari nakubwiye ko arimo witwa Hussein niwe chief justice wa Iran na uyu nguyo Alireza Arafi hanyuma na Masudi president nibo bari muri iyo conseil ako kantu ugomba gasobanuye kugira ngo kumvikane neza kugira ngo tutayobya audience ariko by'umwihariko rero wanditse iriya baruwa w'umwayatora yitwa Ahmadabadi Mustafa Ahmadabadi no mwayatora w'umureformiste ufite imitekerereze bavuga igendanye ibayabaye itari yo guheza inguni nk'ubuyobozi bwa Iran uko bwari bumeze wacyumvishije mu mateka ye akaba yarize nk'uko abandi bize araminuza no mu juriste no mu scientist yize ibintu by'amategeko n'ibya science ariko yakoze PhD ni doctora yavanye muri Université Catholique de Louvain Louvain urahazi ni mu Bubiligi ni université nini cyane ikomeye mpuzamahanga ifite renome abayizemo barayizi n'abandi batabizi ariko bahitayizi babikurikira université iri buri mwaka kenshi iza muri université 200 za mbere ku isi ya Louvain ariko nyumva afite niho yabonye PhD mu by'amategeko ubwo ni Dr Andrew icyo kintu kiba gifite icyo kivuze uriya mwayatora ureba wanditse ibaruwa ayandikiye Papa Leo 14 amwandikira amubwira ko bifuza ko Kiliziya Gatolika igira uruhare rufatika mu kuburizamo ubugizi bwa nabi burimo kubera ku isi anamuporopoza ko anamwereka ko iyicwa ry'abayobozi b'idini ari ubugizi bwa nabi bukozwe ndetse ameze nk'aho asaba Kiliziya Gatolika kuva mu guceceka silence ikamagana ubwicanyi nicyo rero nakubwiraga ngo amadini agomba kugira uruhare nayo ni nk'aho muryango mpuzamahanga wo kuva mu guceceka turi kumvikana ubushize twibazaga za interfaith organizations ndetse no kuvuga ngo amadini niyo arimo kugaragaramo hari nk'ingobyi y'amadini ku isi muri Middle East ariko ubundi ni abantu bakabaye bavuga bati intambara ziri ku isi ziratuganisha he niba Kiliziya Gatolika tugira n'amahirwe papa akavuka muri Amerika ubundi byakabaye ari amahirwe akoreshwa na Kiliziya Gatolika mu kugarura amahoro tukaba tubona inama Kiliziya Gatolika ikorana na Washington na White House nubwo White House nayo yafashwe n'akagurupe ngo n'abakristo banyumvishije bari aba Witkoff ubu n'abayahudi ariko ngo baheza nguni bumva ko barimo gukorana n'ibintu bya spiritualite harimo ba Kushina bari mbona ushatse banavuga nko kwa kumwana bavangura no umupeti nta n'ikintu azi ni nk'igikoresho gusa n'umutekinisi uri aho ngaho ariko ba Trump buri yabanje kutweskoroka twese atubeshya ngo afite marangamutima ya ngo n'umukristo ngo urwanya ubutinganyi barabyibuka yabura n'abasilamu babanje kumukunda cyane ngo Trump nagashaka ubutinganyi ntago ari nk'abademokrate uziko ibyo bintu by'icyuka ari yabizanye ariko ubundi mu by'ukuri n'abantu babaheza nguni nabo bajya kubeshya abakristo mu nguni bababeshya ko barimo kurwana ngo n'imyuka mibi buriya niko babyemeza nabo barabivuga ni mpamvu yavuze na Netanyahu watanga kasigino avuga ko abaheza nguni bose ari abantu babi cyane icyo kintu rero umuntu yakwita nk'ububeshyi ubuhendanyi uburiganya mpuzamahanga nibo bashyiramo izo za tools cyangwa ibikoresho byabo byo kubeshya abantu none ngo ni Islamophobia ngo umunsi wo kurwanya Islamophobia mpuzamahanga ariko ukarwanya ikintu kiri soft ariko urarwanya ikintu kidafatika kiri palpable kitari palpable mu gihe ibikorwa remezo birimo gusenyuka mu gihe imitungo y'abantu irimo kwibwa mu gihe abantu barimo gupfa ku bwinshi warangiza ukavuga ko urimo kubarinda icyo ngicyo ni ubugambanyi mpuzamahanga ahubwo bwo kuyobya uburari nicyo ngicyo navugaga bwa nese ukabona ko Islamophobia ntayiriho cyangwa idakwiye gushyirwaho umunsi mpuzamahanga wo kuyirwanya ko tuzi ko mu bihugu by'i Burayi na Amerika abasilamu bahohoterwa tujya tubabona ko yambaye yikwije ukabona imodoka iramugonze bakora iperereza bagasanga ntabwo ngaya babivuga n'ababishyiraho n'uburyo babikoreshamo n'uburyo babimanipira n'icyo bimaze n'iki no muri bo ntabwo bose ari bamwe
harimo abafite koko ubushake bwiza baharanira uburenganzira bw'ikiremwa muntu babyamagana koko bibavuye ku mutima human rights activists babaho kandi nibo kandi bakwiye no kurushaho kubaho abagizi ba neza ku isi baracyariho izo za Croix Rouge za Croissant Rouge imiryango mpuzamahanga za HCR hari igihe usanga bazishinze harimo n'abandi bazima uretse za UN bazenda kubimanipira icyo ni kimwe ariko ahubwo icya kabiri ntabwo nyobewe ko harimo na UN ibibeshya turi kumvikana ikwiye kubivana mu magambo muri za rhetorique bikajya mu bikorwa kandi akaba muri prevention akwiye kuba prevention yo kwica abantu no kubimura bira ni ibihugu islamique barimo kurasa leta islamique iriya leta ya Kisilamu ya Iran niyo imwe muri leta niba atari nayo wenyine yitwa Republic Islamic Republic akoze gutangaza kiriya kintu muri constitution ukavuga ngo ni leta ya Kisilamu rimwe na rimwe bakanabikritika n'abajya babivuga bavuga ngo kuki isi ya Kisilamu ariko hari ishyaka rya Angela Merkel ryo mu Budage ryitwa Christian Party ayo mashyaka arahari nta n'ujya yabazaho ishyaka rya gikristo yewe kukajyaho n'igikristo na n'ikindi kintu kindi n'igikristo n'abakristo barashyira barere za gikristo nizo baharanira ntabwo bavuga ko ari za gikristo ngo bajye guharanira iz'abandi bantu so rero kuba bitwa gutyo icyo navugaga no kuvuga ngo ntabwo wakabaye uvuga ngo uraharanira gukuraho urwango rw'abantu runaka mu gihe barimo kwibasirwa kandi ufitiye ubushobozi bwo kubihagarika byanyabyo bikajya mu bikorwa ariko iya gatatu rero kuri iyi nayivuze iya mbere n'iya kabiri iya gatatu nihe muri version ntekerezaho na babandi ba nyirabyo sibyo ba nyirabyo bicara bakumva ko wenda ko hari abandi bantu babirimo koko bakumva ko iyo systeme yagiyeho iba ari nka platform yabashyiriyeho kugira ngo babakontororeremo nyamara kubakontororeramo koko bumve ko hari abantu babirimo nibo ba mbere bakwiye kuharanira ko bitanabaho ahubwo ntibizanongere no kubaho niko mba ntekereza ngewe isa hanyuma hari ikintu wari ukomojeho cya leta ya Vatikani cyangwa se papa uvuga ko bakwiye kugira icyo berekana cyane cyane cy'uburyo ibi bintu byahagarara nabonye amakuru agaragaza ko intumwa ya papa yasuye igihugu cya Libani nyuma y'uko umupadiri arashweho na Israel mu bisasu Israel yateye muri Libani harimo icyahitanye umupadiri muri uriya mujyi wa Klaya ni umujyi witwa Klaya umupadiri witwa Pierre Al-Rahi yiciwemo n'ibisasu bya Israel hanyuma uyu munsi rero Vatikani yohereje intumwa muri kariya gace abantu rero bakavuga bati iyi ntambara imaze kwica abantu 800 muri Libani mishema n'umupadiri yego umupadiri arapfuye Vatikani iraje urumva intambara ubwe ni ikintu kiri birababaje yego iriya n'urugomo rero n'urugomo rw'abantu bose urugomo n'ubwicanyi twakugita n'urugomo nk'ari ibintu byoroheje ariko Israel irimo kuri byo nakubwiraga ubushize wa mugabo wo mu rusengero ruvuga ikinyarwanda yavugaga ko basengera abakristo bari muri Teherani nkubwirana ibyo bisasi iyo bije ntago biza birobanura abakristo buriya mu Barabu hariyo za kiliziya abantu bibeshya ko ntazihari uyu munsi diocese ya Teherani na Isfahan yari yobowe na Archbishop witwa Thomas Matthew Thomas Matthew bagitangira kurasa Teherani yarahunze yarihishe nk'abandi bose hanyuma aza guhungira i Roma mu buryo bwa evacuation specialisée yakozwe na leta y'Ubutaliyani bwafatanyije nyine n'inzego z'ubutasi za Vatikani n'abandi agezeyo anakirwa na uriya papa Leo XIV ubwo rero nagira ngo nkwereke ngo bafite na diocese yavuze ngo Archbishop ni cardinal uwo nguwo nkubwiye wabaga Teherani ayoboye abakristo habaho misa ya mbere n'igitambo n'ibindi nk'ibyo ngibyo abantu bashaka kubeshya abandi babeshya ngo yarangwa ni Islamic Republic baba babeshye ko ibintu byose biraho ngaho ariko no kubeshya niyo mpamvu umva no mu barashwe harimo n'umupadiri muri Lebanon biri ibintu bibi cyane nyine amadini rero yose arahari ya Libani iranakomeye cyane kuko na papa uvuye wa papa uyure wasimbuye yego yari yarasuye Libani ya Libani ni ikimenyetso noneho cya leta mbera byombi ivanzemo amadini yose kandi ku rwego rungana bo baranagabana n'ubutegetsi Hezbollah ikabiri mu nteko ishinga amategeko ubwo n'abashiyite
bakaba bafite n'akantu kabo k'abasirikare k'abazarendo kibereye aho ngaho bakabyemeranyaho bikarangira uretse pressure bari barabyemeranyije kuko nta kindi yari igamije ntabwo yari irwana ireba inyuma yari irinze abanzi b'igihugu ini nkike z'igihugu sinzi rero niba n'undi niyo nshingano y'igisirikare icyo ari cyo cyose kiri convention igisirikare cyose kirinda imbibe z'igihugu bari barinze igihugu kandi baratowe mu nteko muri constitution bahagarariwe ntabwo bagira igisirikare convention kiri cyemewe muri constitution ariko Hezbollah nk'ishyaka yari yaratowe rihagarariwe mu nteko n'ujya mu basunite nibo babaga bafite premier ministre nibo baba bamuhoranaga hanyuma perezida akaba umukristo uko se wajya kuzana kubeshya ngo abantu nguregisha abantu kwanga ko abasiramu kubanga ari ikibazo ngo musi mpuzamahanga amadini nta kibazo afitanye kidasanzwe ahubwo ikibazo dufite ni abahezanguni n'amabandi b'abanyapolitike yego bitwikira amadini yego kabisa kuko icyo uvuze nibuka ko Trump akijyaho abantu benshi baramukunze biri bavugaga yego bavuga ati ni umukristo ko biriya Trump buri cyumweru ajya gusenga ariko urumva hari ishusho bitanga ku isi kurenza uko yari kuguma twamubonye yunamye ku meza asahumirije bari kumusengera bamusengera ariko areke intambara sicyo twavugara urumva abafite uko yikonvenkamo byo kurwana bariya bafata nk'aba ubundi na buriya Trump nameze nka za ntagorongwa zacu tujya twamagana niko abameze ari kuri extreme imwe nabo bari ku zindi Isireli itejwe ibibazo n'intagondwa bara n'intagondwa nabo batandukanye n'abiturikirizaho ibisasu kara kagurupe ikindi Amerika ifite kikibazo uyu munsi ifite ikibazo imeze nk'ubuyobozi bwabo bumeze nk'ubwafashweho mateko yarashimuswe usare buriya mugabo uri kuza muri secretary of war uzafata we picture we uri umunyamakuru uzafata ifoto yo yigeho ureba arimo kuvuga umuntu umeze nk'ibandi tiraho ngaho kabisa ashaka kuba afite n'imyaka nka 50 hari Peter Hegseth muto se kubindebera kabisa n'umuntu umeze nka hybrid iraho ngaho ameze nka za Spiro hari ariko nyuma no umuntu ubona umeze nk'ibandi cyangwa umuntu utafite icyo bita wisdom ariko nyumva abanyamakuru muvuga nabi Trump nabyo mukanya amaze kubivugaho avuze ko ngo intambara ko bamuhohoteye ngo harimo abanyamakuru bari kuvuga n'Amerika muri iyi ntambara ariko Trump nge ntabwo namwise nabi cyane da kandi ngo agiye kubahagurukira twagerageje tuvuga ko ari umubyeyi gito kandi kuvuga neza se Trump se ubutekerezaho kumuvuga nabi bimutwaye iki Peter Hegseth wari uri kuvuga yavutse muri 80 urumva aracyari muto nyumvira uwo muntu kweri niwe urimo kuvuga icyo nkwerekera abadukurikira aracyari muri impamvu kugira ngo wisdom aho iburira nko kuza kuvuga ngo umuyobozi Mojitaba ngo yibeshya agaragare tu hari ibintu bavuga ukabonamo substance yibeshya agaragare tumwishe ubuyobozi bwa Amerika urumva Witkoff n'umucuruzi irwiyemeza mirimo uvuga ngo Trump bitewe n'uko imitekerereze yari umucuruzi yizaniye abantu babanaga mu bintu byamaguye byamagendo smuggling ibintu niho Hepsken ureba yaziyemo sinzi iryo zina niba ndivuze neza nta kibazo ntacyo bintwaye norangiza ufate bara bose ubona ko ari abantu bameze nk'amabandi yateye muri Amerika abahoza ubutegetsi abanyamerika nabo byarabayobeye abenshi ntago rero bira bintu wabyitirira insengero basengeramo cyangwa nationalite yabo cyangwa ishyaka ryabo oya ko kano tuzana kagaruka ko ubuyobozi buri muri Amerika ibyo waruvuze byenda gusa nk'ukuri kuko aba bantu Trump nabo yazanye ko nka Peter Hegseth yo ugiye kumushaka ku izi mbuga z'abanyamerika za Wikipedia bakubwira ko yahoze ari animateur kuri televiziyo ni nk'abantu bameze nk'abacanshuro bameze nk'abantu nk'amercenaires baje ku umusirikare yahoze ari animateur kuri televiziyo ni umuntu wize yize Harvard yabaye umusirikare yakoze kuri televiziyo kimwe na Trump perezida we ikindi nabonye nta abayobozi bakomeye bakoranye nawe uretse Trump akaba ari n'umurepublike imyaka 45 nk'uko bivuga ngo biragaragara ko akiri muto yego bariya rero nibo bahabwa Congo Eastern Congo bagahabwa Congo yose ahubwo kaza guteza ibibazo pressure nibo badahaga nibo bafite no kwirata arrogance barimo barirata ariko ntago tuyebewe deep state yego deep state imwe ifata Trump ikavuga iti Trump timuye
mubyita ngo iki mu bakinnyi ni kombinezo sinzi uko mubyita ariko ngiye ko ntari umusiporo ntabwo njya mu bya siporo cyane ariko ufashe abakinnyi hari koca ufata timu ko avuga ati Isa arakina ku 9 uyu munsi bitewe nuko ejo nabonaga nta bushobozi afite ariko undi akaba yajya kuri 7 kandi harenze iminota 12 hari umuntu ubitekereza rero ni deep state yo muri Amerika niyo yatumye biriya tubona baravuga ngo behind every movement there is a mover bari abantu ninde iya script ninde wayiseti ninde watumye Trump azana na Witkoff akazana na Rubio akazana na wa munyaribani umwe umafia nawe yego ura nawe uzamurebe wagira ngo nawe asana secretary of war nawe aza muri Afrika ubona bimeze nk'umuntu utazi n'ibyo arimo kuvuga n'abantu baza gusameze nk'abafite nka mission bazanye icyo bagamije ni nko kwiba no kwambura no gutesha agaciro abandi no kutita ku nyungu z'abandi yego nicyo ngicyo navuga Isa ndagushimiye Ayubu reka wenda nsoreze ku makuru twabana agezweho ko ibintu biba bimeze nabwira ko President Trump yasabye n'ejo twabivuzeho yasabye ibihugu by'inshuti kuzana amato mu nyanja noze mbona n'Ubuyapani buvuga ko buri kwitegura n'umva Ubuyapani ahantu buherereye ni kure ariko nabwo buraje nahoze mbona amakuru avuga ko Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu Emirates zikomeje guhabwa umuburo cyangwa se bari kubaha warning bababwira ko bagiye kuraswaho. Iran ikomeje kubabwira nimba ari ukubakanga cyangwa nimba ari ibyo ariko yavuze ko poti zabigomba kuzirasa. Ikindi twavuga ambasade ya Amerika muri Iraq yararashwe ku munsi w'ejo na drone ni inshuro ya kabiri irashwe. Kandi ikindi konsilere ya Emirates nayo muri Iraq cyane muri ka gace ka Kurdistan nayo yarashwe ku nshuro ya kabiri muri iki cyumweru. Hanyuma ikindi twavuga Irani iri gusubiza amakuru abahinduka buri kanya ariko amakuru twabonye y'iyi ntambara Irani irimo irasubiza cyane ku buryo abakurikiranira ibintu hafi bavuga ko abari bikanze ko imbaraga zayo za misile zishobora kuba zagabanutse bavuga ko zigihari. Ikindi police station muri Israel yarashwe ngira ngo ni na headquarter ya polisi yarashwe muri Tel Aviv. Ikindi Irani yavuze ko intambara iri bugumye kwiyongera. Yarashwe na misile cyangwa yarashwe na muntu ko yarashwe na misile. Okay. Yarashwe na misile. Ndumva ibindi ni muri Libani twabivuze ko ari kubera intambara ikomeye abantu bari gupfa cyane. Ni ibyo ngibyo biriho umuhora Hormuz urafunze Amerika irashaka gufungura nuko ibintu bihagaze. Yego. Nuko kohereza abandi basubiza. Ntabwo wavuga ngo iyi ntambara muri iyi minsi hari gukubitwa uyu nguyu. Biracyari 50-50. Ntiturabona ugaragaza imbaraga zo gutsindwa ariko by'umwihariko igihugu cya Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu cyo kiri mu bibazo bikomeye kubera ko Irani nikiri kurebaho cyane kurenza ibindi. Hari ikintu tuvuga akenshi bakagira ngo turi ku ruhande rumwe. Yego. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zirimo kurasa Irani zo zitaraswaho bitewe nuko ziri kure. Yego. Ariko nivuze ngo bitewe nuko ziri kure uburengeye ubereye ahubwo bitewe nuko Irani itabasha kugezayo ubushobozi bwo kurasayo. Sivyo? Yego. Hanyuma ibirindiro bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika biri muri Middle East birimo kuraswaho. Yego. Irani kurasa ku baturanyi itarashe ku birindiro umuntu yavuga ko bigiye hanze ya target. Ubwo yabyiswe ibihano. Yego. Ibigiye guhana abacumbikiye umwanzi wayo. Iyi irashe ibirindiro bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubwo iba yihemuye irashe kuri Amerika. Kuko ibirindiro bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni kimwe n'ubutaka bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ariko mu rwego umuntu yakwita ko ari nk'uruziguye. Yego. No ruziguye kuko ntago wajyaho kuvuge ngo nibyo koko bo babikoresha mu rwego rwo kwirata na influence. Bira niko amabwiriza ya biriya birindiro bimeze. Ngo nurasa kuri base zacu ibindiro byacu zaborashe ku butaka bwacu. Ariko ni ikinyoma nyine. Nizo za conspiracy tujya tuvuga. Yego. Kuko hasenyuka si wawe hasenyuka wenda dukoresha wahazanye ugatereka aho ngaho. Yego. Ikirere cyangirika ntago ari icyawe. Ibidukikije biba bigiye kwangirika ntago ari ibyawe. Intugunda ibyo bisasu byaciye mu kirere bigahagarika business na movement zabo baturage batarabawe.
wabyumvishije niyo mpamvu iyo bikomeye ufunyamo ukirukanka ukigendera cyangwa ukihisha ibyo byose nicyerekana nyine ko ari ubugabo ariko icyo twavugaga kuba uvuze ngo bose biracyari 50-50 ntabwo ari 50-50 Irani niyo yibasiriwe kurusha abayirashe wenda bavuga ngo ni 30%, ubwo ahandi bakaba 70%, kuko ikirere cya Irani nirimo kurwanira iwayo, iyo urwanira mu rugo iwawe byanga bikunda uba ufite ibibazo kuko urimo kwidefanda. Defensive game itandukanye na offensive. Yego navuga ko kindi ku munsi w'ejo Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Israel barashe mu gace k'inganda ka Irani ka Isfahan, hapfa abantu 15 abandi barakomereka. Ni intambara nyine twavuga bapfa ngo tubarangize kuko buri kanya baba bahinduka. Ariko uko wari ubivuze abanya-Irani bo baturage bamwe nagiye mbona mu ma interview bavuze ko batanemera imishyikirano na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ko hari umugabo rwose nabonye avuga ati umubyeyi wanjye apfire muri intambara ntabwo bayirangiza gutya. Abanya-Irani bafite gahunda yo kuzihorera, wigeze kubivugaho, ni bimwe mu bintu bemera. Ntitwagarukiriza wavuga niba iminota itararangira wareba no kuri systeme ko ni nk'icyifuzo, ni icyifuzo n'amarangamutima na bya bindi bitabya by'imitekerereze y'abaperise, abaturage bumva amateka y'abaramba na n'ubu ntabwo barumva ko birimo kubabaho biriho, ariko byumva impamvu reba no mu muhanda badacikamo, badacika intege, bafite spirit yo umuntu yabita ni warriors, abantu b'indwanyi muri bo bumva ko badashobora gutsindwa, bumva ko kiriya gihugu cya Israel bazagitsinda, bumva ko Amerika bazayitsinda. Rero kuvuga ko bazihorera ibyo ni byo barabivuga, ariko kureba ko bazabishobora ni ikindi. Nicyo wavuga gusa, ariko kuba bitekereza nibyo, ariko ubushobozi ntabwo byoroshye. Ko bahanganye n'ingufu ziriho zose za kirimbuzi zo kwisi. Yego nyemerera rero dusoreza ahangaha, tuzongere ku munsi w'ejo, dushimire n'abari badukurikiye, tubifurize kugumya gusoza weekend neza, ejo bazinjire mu mirimo bameze neza, dore ko umunsi w'ejo nyine ari umunsi w'akazi. Ubwo natwe tuzagaruke ku munsi w'ejo cyangwa tunabonye amakuru mashya twagaruka. Yego sawa rero ibihe byiza bwana Mbonyintwari Ayub. Murakoze cyane. Yego.